Mwireho neza abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dutangiye rwose tubona umukobwa ari mu muhanda, hari umusore waje umwegera. Umukobwa yitwa Betty, umusore yitwa Kezi. Umusore yaje aramubwira ngo utaye agashineti kawe. Ndagata ngataye hehe? Ngatoye hariya inyuma aho wari wagataye. Ahubwo reka nkakwambike, reka nkakwambike. Urabona rwose umuhungu yatangiye akamwambika, arahindukira n'inyuma arebe yuko yagafunze neza. Umukobwa urabona ko byamushimishije rwose, atangira gusekamo, urabona rwose yarishimye ariko ntiyagira icyo avuga. Umuhungu yakomeje kukamwambika. Tubibutsa rwose gukanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana mu nkuru zacu za buri munsi. Umuhungu yamaze kumwambika maze arangije acaho aragenda. Ariko akigenda yaragarutse aramubwira ngo urabeho, tuzasubira ubutaha. Okay, nta kibazo. Turabona umukobwa yagiye aseka, akomeza kureba uyu muhungu, rwose urabona ko byamushimishije. Umukobwa yaciyeho aragenda, turamubona ari mu muhanda, ari kumwe na mugenzi wiwe, imodoka yuzuye ibikapu, ni nk'aho bari bafite aho bari kujya. Umukobwa yatangiye amubwira ngo ni wowe uratwara iki gikapu rwose, njye ntabwo nagishobora. Ntabwo wagishobora? None uragira ngo njye ngitware nkijyana hehe? Eh? Njye ntabwo nagishobora rwose. Okay, nimba utagishobora rero, ubwo nanjye ngiye kugisiga hano nigendere. Ariko umukobwa yahisemo kugitwara rwose kuko nta yandi mahitamo yari afite. Turabona umuhungu yasohotse hariya mu gipangu, agisohoka mu gipangu yabonye umukobwa mwiza rwose uri kugenda atambuka. Oh, yahisemo kumuvugisha. Oh, bite? Ni byiza. Oh, ni ukuri urasa neza rwose, ndakubonye mpita numva ntangiye kugukunda nkikubona. Eh? Witwa nde? Ah, nifuje rwose kumenyana nawe kuko ntabwo usanzwe. Eh? Urabona umukobwa yatangiye amubwira amazina, umuhungu arangije aramubwira ngo njye mba hano, ariko uriya mukobwa ntabwo yabyishimiye rwose, yahise aza amutuka amubwira ngo genda mu rugo, ntabwo nakubwiye ngo ugende mu rugo, uri kuvugana n'iki n'uwo muhungu? Turabona umukobwa rwose yahise agira ubwoba acaho ariruka. Oh, nari ndi kumusuhuza, nta kidasanzwe twavuganaga. Nta kidasanzwe mwavuganaga? Umukobwa rwose urabona ko ahise acika uyu muhungu mu bintu bidasobanutse. Turabona uriya muhungu wo byigeze guhura tugitangira, yaje gucaho, agicaho uriya mukobwa ahita amubwira uranyibuka? Ni njyewe ubushize wambitse aka gashineti duhura. Oh, ndakwibutse cya gihe. Ko mbona uri hano bimeze bite? Twari tuvuye gutembera nuko imodoka ihagarara hano, nari ndi gushaka kujya mu rugo. Wari gushaka kujya mu rugo? Okay, nimba nta kibazo twajyana rwose nkamenya n'aho uba. Okay, nta ribi rwose, tugende mfite umwanya uhagije nkugeze mu rugo mbe nanabasuhuza. Eh? Hano rwose umukobwa yakomeje kwishimira uyu muhungu, amubwira ko kumubona akamuba hafi bimushimisha rwose, bituma amera neza. Mbibutsa rwose gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye mukomeje kubana ni Birasa Official. Turabona uriya mukobwa rwose yakomeje guseka, akomeza guseka yishimye rwose, abwira umuhungu tugende, ariko umuhungu yahise amusiga aho ngaho rwose arigendera. Umukobwa turabona yakuyemo ibag mu modoka, arangije aragenda. Akigera mu rugo hari uwaje kumusanganira, amubwira ngo ni karibu rwose wakinjira. Akimara kumubwira gutyo, yahise atangira amubwira ukuntu yahuye n'umuhungu mwiza, yahuye n'umuhungu mwiza rwose, arangije amuzanira kariya agasheneti yari yataye mu nzira, ni agakufi rwose ka zahabu yari yataye mu nzira. Uriya muhungu yaraje arakamwambika, arakomeza amubwira rwose ukuntu byagenze, tubona rwose yishimye, ni nkaho yari yatangiye kumukunda. Urabona rwose aba bakobwa ni beza, n'uyu bari kumwe nawe rwose urabona ko ateye amabengeza rwose, kumureba ntabwo wahaga. Turabona umukobwa yaramubwiye ngo njye ndagiye, turaza gusubira mu kanya. Ariko uyu mukobwa biragaragara yuko rwose atishimye kuba yasigara wenyine. Turabona aragerageza kuzamuka escalier na kiriya gikapu, urabona ko kirimo ibintu byinshi. Turabona bari bicaye, maze uyu muhungu araza abageze iruhande, uriya mukobwa ahita amubwira: "Uje kureba iki hano? Urabona uyu muhungu niwe twakundanaga mbere." "Niwe mwakundanaga mbere? Uretseho gake, uretseho gake, uyu nguyu." Umuhungu yakomeje kugerageza yisobanura rwose, ariko uyu mukobwa wundi ntago yamwishimiye na gato, kuko bakundanyeho kera, so aramuzi, azi ibyiwe byose. Turabona rwose arakomeza amubwira ko adashaka ibyiwe kuko yaramuhaze rwose. Turabona umukobwa yakomeje kugenda amuvuga amuvuga, barangije batangira no gutongana n'uyu mushuti wiwe. "Uyu nguyu niwe nakubwiraga wantoraguriye agakufi kanjye rwose, akakazana akakanyambika, ni umuhungu mwiza rwose, ni umuhungu mwiza." Turabona rwose bakomeje gutongana, umuhungu acaho arigendera. Akigendera, urabona bagiye mu nzu bagenda batongana. Turabona bahagaze ku modoka, babazaniye bag kugira ngo babe bafata urugendo berekeze mu gutembera. "Njye rwose ntabwo twajyana nawe, bitewe n'ukuntu wirukanye uriya muhungu ugatuma agenda atatuvugishije neza rwose." Baratonganye rwose rubura gica, umukobwa ahitamo rwose kugenda asize uriya mukobwa wundi, nuko rwose.